It's your time to shine. Simple. So get ready. Ni muto utari gito. Hari abana benshi b'abakobwa bafite inzozi ariko hari bake bazihindura ukuri. Uyu munsi turagaruka ku mukobwa muto waturutse mu buzima busanzwe ariko Imana yimushyira ku rwego rutavuga. Stargurl Naomi. Ese koko mu by'ukuri nyina ni Shea Silver? Yamubyaye ryari? Yatangiye nk'umwana ukunda kubyina no kuririmba mu rusengero, ariko umunsi umwe Imana yahuje inzira ze na Shea Silver, ari no munsi wahinduye byose. Kuri ubu ngubu ahora yibuka uwo munsi, uhereye muri performance ya Shogamo kugera muri Youth Connect, ugakomeza mu mikino y'abana kugera imbere ya His Excellence Paul Kagame. Naomi yagiye ahinduka isura nshya, isura y'icyizere mu bana b'urubyiruko b'u Rwanda. Ariko se wamenye ryari inkomoko y'izina Stargurl Naomi? Kari uburyo Shea Silver yahinduye Bad Girls Naomi akamugira Stargurl Naomi, yewe imbere y'isi yose. Ku myaka 16 yonyine yahagurutse bwa mbere mu ndege ajya gufata amashusho muri Senegal. Ibihe bitangaje banyuzemo tuzagutindaho cyane ko story zabo na Shea Silver zari izo kubara. Tekereza urubuga rwe rwasuwe n'abantu miliyoni, bihita bihindura amayira ye akaba ashaka gusatira inzozi za Renaissance. Ibi byose si inzozi gusa, ni urugendo rw'umwana muto uri kubaka izina urimo kugera ku nzozi ze buhoro buhoro. Masengesho Naomi, umwana wiyemeje kuba star mu bikorwa, si mu mazina gusa. Nimwicare neza kandi mufunge imishumi y'inkweto zanyu, ubone imbavira imizi n'imizingo ku buzima budasanzwe kandi butangaje bw'umwana ukiri muto, umwana umaze kuba ikimenya bose ku isi nzima dutuye. Kuko iyi si inkuru isanzwe nk'izindi. Murakaza neza mu isi y'ibyamamare, ubuzima bw'abamamaye buri ku karubanda. Murakaza neza mu muryango mugari w'ibyegeranyo hano mu Rwanda, Wakanda Daily Official. Nje nyita Wakanda. Welcome to the rise of Stargurl Naomi, where dreams learn to dance. Ikaze. Ubundi Stargurl Naomi yinjiye muri Shea Silver Foundation muri 2022, aho yahuraga na Shea Silver muri Shogamo, aho Shea Silver yari arimo ashaka abana bafite talent ashyira muri Shea Silver Foundation. Uyu ni umuryango we yiyubakiye uzamura impano z'abana b'u Rwanda. Nibwo Imana yahuje ibirenge by'aba bombi, Naomi Masengesho, abahuye n'uzamubera inzozi ze mu buzima bwe. Stargurl Naomi yasabye Shea Silver ko nawe yamufata, hanyuma Shea Silver amusaba ko yakerekana impano ye. Bidatinze Stargurl Naomi yahise kuyigaragaza. Uyu Stargurl Naomi yabyinaga imbyino gakondo, dore ko yabikoze neza cyane. Shea Silver ahita ko nawe amugira umwe mu banyamuryango bagize Shea Silver Foundation. Gusa ntiyahise amusinyisha, ahubwo yabanje abana n'abandi bana barirwa mu bana bagera muri 700 Shea Silver afasha kugeza umunsi wa none. Mu buzima busanzwe Stargurl Naomi ni umuntu ukora uturimo dutandukanye two mu rugo nk'abandi bana b'abakobwa bose. Abenshi tumuzi ku izina rya Stargurl Naomi, ariko hari amazina yiwe yiswe n'ababyeyi. Gusa kandi ahandaza kuhatinda kuko ababyeyi be sibo bamwise Stargurl Naomi, ahubwo mama we na papa we bamwise Masengesho Naomi. Aya niyo mazina yiwe bwite, ndetse niyo mazina ye yanditse ku irangamimerere. Gusa nanone Shea Silver nawe nk'umubyeyi wa kabiri amubatiza akazina ke ka Stargurl Naomi. Benshi bakunze no kugarukaho yaba ari nyina, ariko kuri ndaza kuko kugeraho mu kanya. Uko kandi niko benshi twamumenye ku izina twese tuziranyeho, Stargurl Naomi. Kandi ndabizi ko nanone hari benshi batazi inkomoko y'izina Stargurl Naomi. Niyo mpamvu tuba turi hano kugira ngo tubagire mu mizi, kugira ngo tubazanire amakuru yizewe kandi murushaho kumenya byinshi bitandukanye. Kuri Stargurl Naomi ukomeje kuba ikimenya bose hano mu Rwanda kandi mu myaka yiwe mike cyane. Ajya kwitwa Stargurl Naomi byatangiye mu gihe bandikaga indirimbo ya Shea Silver Foundation bita Joma Pere. Iyi ni indirimbo aririmbwemo n'abana babarizwa mu muryango wa Shea Silver, aribo Naomi, Tekioro, Iranzi ndetse na Denzo. Ubwo barimo bandika iyi ndirimbo bari kumwe na Shea Silver, yatangiye proposa izina Bad Girls Naomi. Gusa bumvira izina bari gutangira bavuga ngo Bad Girls Naomi atari ryiza ku buryo barikoresha mu iyo ndirimbo, kubera ko iyi ndirimbo bari buye performing mu gitaramo nyakubahwa His Excellence Paul Kagame yari kuba arimo.
nibwo baguragoje andi mazina atandukanye kugira ngo batazakoresha izina ritameze neza nka Particles. Byaje kurangira Shea Silver amuboneye izina ryiza, yewe izina ryiza bazakoresha imbere ya His Excellence Paul Kagame rikaba nta kibazo riteye, yewe ritanateye isoni. Aribwo yahisemo ndetse abona izina rimaze kuba ikimenya bose ariryo Stargurl Naomi. Iyi ni nayo nkomoko y'iri zina kandi turarikunda turi benshi hano mu Rwanda. Stargurl Naomi, niba nawe muvuga gutazi inkomoko y'iri zina, nicyo gihe ngo byose ubimenyere muri iki kiganiro. Izina yiswe barimo bandika indirimbo none rikaba rimaze kumenywa na bose. Ni izina rimaze kuba mpuzamahanga, izina ryamaze gutembera mu gihugu cya Senegal. Stargurl Naomi avuga ko nk'itsinda Shea Silver Foundation hari ibitaramo bakozemo performance idasanzwe ku buryo bidashobora kuva mu mutwe yewe habe na gato. Ahangaha avuga ko nk'igitaramo kitazamuva mu mutwe ari nka Giant of Africa, Move of Africa ndetse na Youth Connect. Ibi akaba ari byo bitaramo baperforminzemo, yewe akaba ari byo bitaramo bimura mu mutwe atahora yibagirwa. Stargurl Naomi kandi ni umwe mu bana bo muri Shea Silver bakizamuka, umaze guhura n'abahanzi benshi b'ibyamamare hano mu Rwanda, harimo nka Rine Sano, Butera Knowless, Element, Juno Kizigenza, The Ben ndetse n'abandi benshi bagiye batandukanye. Muri abo bahanzi bamaze guhura kandi harimo n'umuhanzi w'icyitegererezo kuri we, dore ko byanarenze kuba ari icyitegererezo ahubwo ni n'umufana w'imbere cyane. Uyu nta wundi ni Rine Sano. Uyu Stargurl Naomi wihebeye Rine Sano avuga ko yaganiraga na role model wiwe, yamubwiye ko icyambere ari ukwigira icyizere utibagiye no kugira discipline. Munyemere noneho tubanze turenge imbibiho gatoya z'u Rwanda. Uyu Naomi akaba yarahuye n'ibindi byamamare byinshi bigiye bitandukanye bitabarizwa hano mu Rwanda, ni ukuvuga ibyamamare mpuzamahanga. Uyu Stargurl Naomi akaba yarahuye n'undi muhanzi w'icyamamare akunda cyane. Uyu nta wundi ni Ayestar. Murabyibuka uyu aheruka kuza mu Rwanda, dore ko kandi itsinda Shea Silver Foundation ariyo ryamwakiriye. Aha ni naho Stargurl Naomi yagiriye amahirwe yo guhura nawe, yarahuye n'inzozi ze. Mu kuganira, Stargurl Naomi avuga ko yaganiriye na Ayestar amubwira ko azi kuririmba kandi ari na mwiza, ndetse Ayestar akaba ari umuhanzi w'icyitegererezo kuri Stargurl Naomi mu bahanzi bose bo hanze. Ku myaka mike cyane 16 yonyine abasha gukabya inzozi ze kuko yabashe guhura n'abahanzi afata nk'icyitegererezo. Izi ni inzozi za benshi zitarakunda kugeza n'iyi saha. Hari ababasha kugira imyaka za 40 ingahe batarabasha kugera ku nzozi zabo. Gusa uyu ni umwana wakabije inzozi, ari umwana muto cyane. Nkuko twatangiye tubibabwira, Stargurl Naomi cyangwa se Masengesho Naomi ari ryo zina rye ritari ry'akabyiniriro. Avuga ko akunda kuririmba cyane, yewe tutibagiye no kubyina. Gusa we mu hazaza hiwe nubwo kuririmba ari byo bimaze kumugira umustar, ariko mu buzima busanzwe yumva yabifatanya no kuba muganga, dore ko anatanga urugero rw'uko nka Tom Cruise ariko yakifuza kubaho, dore ko nawe ari umuganga kandi akabifatanya no kuririmba. Ndabizi benshi bumvaga ko yazakomeza kwiga music, ariko we avuga ko yifuza kuzaba muganga. Mu buzima busanzwe Stargurl Naomi ni inshuti cyane na Shea Silver, birumvikana nyiri foundation cyangwa se Shea Silver Foundation, dore ko benshi bakomeje kugenda bibaza umuntu w'inshuti cyane kuri we. Ariko ndibaza nawe kakanya umaze kumenya inshuti ye magara, dore ko nyine nta wundi ari Shea Silver. Stargurl Naomi avuga ko kuba amaze kuba umusitari cyangwa se kuba icyamamare imyitwarire ye yahise ihinduka. Aha ndavuga ku ishuri. Mu magambo yo muganira arakubwira ati, hari igihe aba yicaye mu ishuri akabona abanyeshuri bari kuza bamurunguruka, haba yicaye ndetse niyo bagiye kurya uba usanga bose bamuhanze amaso, aho bamubazaga ati se nawe uzurya. Ibyo ndetse bikamubera n'inshoberamahanga, akibaza niba ubusanzwe bari basanzwe batamubona arya. Ibi byose avuga ko byaje nyuma y'uko amaze kumenyekana ahantu hose, kandi hakaba ari ibintu bitandukanye yakoraga mbere ataramenyekana, ariko bamaze kubikimenya bose akaba atabikora, dore ko nyine ubuzima bw'abamamaye buba buri hanze. Iyo ari ku ishuri uba usanga abanyeshuri bose aribo bari kureba, cyane cyane abana bo muri primaire baba bibaza niba ari umuntu usanzwe, dore ko umusitari nyine birumvikana ku kigo baba bamufata nk'ikintu kidasanzwe. Stargurl Naomi avuga ko akiga muri senior 2, birumvikana ni umwaka w'amashuri wa 2 yisumbuye. Uyu Stargurl Naomi ataraba umusitari, ariko nyuma y'uko asubiye ku ishuri yarabaye umusitari bisigaye bimubangamira. Gusa nyine akaba agomba kubikora kugira ngo atsinde ikizamini cy'icyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye.
Ndibaza kandi ndashidikanya ko nawe uri kumva iki kiganiro ko wari ufite amatsiko yo kumenya umwaka yiga mu Stage Naomi. Ese nawe bikomeje kugutungura nkanjye? Stage Naomi twese tumubona mu buzima bwiza ku buryo buri wese yumva yakaba yiga mu kigo kirenze cyangwa se ikigo gihenze cyangwa bya bindi musinga wo mu content creator adasiba kuvuga umunsi ku wundi. Aha ndavuga muri boarding nyine, ariko we yigira ku kigo cya externe. Bishatse kuvuga ko yiga ataye iwabo mu rugo, kandi abenshi bazi ko abana biga baba nta bushobozi, ariko kuri Stage Naomi siko bimeze. Nyuma yo kuba umusitari ntago yigeze ahindura ikigo. Ibintu byatunguye benshi kuri iki kigo mbere yo kuba umusitari yamara no kuba umusitari akigarukira kuri iki kigo. Abenshi bategeza ko atazagaruka kuri iki kigo, dore ko benshi nyine inzozi zihita zihinduka bakumva ko bagomba kwiga ku bigo bidasanzwe bya bindi byiga abana babajejeta faranga. Uyu Naomi utuye Batsinda wiga mu wa gatatu mu mashuri yisumbuye ku kigo kiga gitaha, birumvikana ni externe. Ariko se waba uri kwibaza imyaka ye? Nicyo gitumye nanjye ndavugira ngo mbasangize inkuru idasanzwe y'ubuzima bwa Stage Naomi. Kazuba ka Kibeninka muri 2009 nibwo yabonye izuba. Birumvikana ko afite imyaka 16. Aha nibwo ababyeyi be bamwibarutse, ubundi bamubatiza izina rya Masengesho Naomi. Ibyumweru bisaga kandi 15 nyine birihiritse afashe ku ndangurura amajwi yo muri studio. Birumvikana n'indirimbo ye ya mbere yaragiye gukora cyangwa se agiye no kuririmbamo, dore ko ari indirimbo yahuriyemo n'abana benshi bagiye batandukanye. Iyi nta yindi niyo bise Jomapere, n'indirimbo ari kumwe n'abandi bana. Ibyakomeje kurangiriraho kuko kandi nanone uyu mukobwa aherekejwe na Shea Silver berekeje mu gihugu cya Senegal. Yari ku mugoroba ku 27 Kanama 2025. Aha bari bagiye gufata amashusho y'indirimbo idasanzwe ariyo ya mbere nyine yaragiye gukora ari wenyine. Iyi ndirimbo bari bayise Honor One. Kuri ubu imaze no kugera hanze. Kuri ubu dukoze iki kiganiro ikaba imaze kurebwa n'abasaga 221 mu gihe kingana n'ibyumweru 3. Uyu mwana w'umukobwa yishimiye na bagenzi we ubwo yaragiye kwerekeza nyine ari mu gihugu cya Senegal. Bamurekeje ari benshi cyane, dore ko ari umwe mu bamaze kugira izina rikomeye muri Shea Silver Foundation. Ariko utarabasha kurira indege, uyu munsi inzozi ze zabaye impamo. Yaraherekejwe n'abana babarizwa mu muryango wa Shea Silver Foundation. Ese wari uzi ko nka Stage Naomi nk'umukobwa muto ugenda uba umusitari gahoro gahoro umunsi ku wundi, ari nako n'abatasigaye inyuma mu gukoresha imbuga nkoranyambaga zamize imitima ya benshi hano, haba nka TikTok, Facebook, Instagram ndetse n'ahandi. Stage Naomi kuri ubu bya followers barenga 34,400, we akabakurikira cyangwa se following abantu barenga 29. Nubwo ibi tubivuze, ibyumweru rwari dushaka kugarukaho kwa munani muri uyu mwaka yari afite abafollowers 11,000. Yasuwe n'abantu barenga miliyoni. Aba ni benshi cyane ku mwana nk'uyu wari uri muzamuka, kandi ko iminsi ikomeza kugenda ari nako abandi benshi bakomeza kumukurikira. Birumvikana ari gutera intambwe nziza nk'umwana muto w'umunyarwanda. Akaba ari ikintu Stage Naomi yishimiye cyane, akanabisangiza n'abakunzi be nyine ku rukuta rwe rwa Instagram. Ndabizi ko kandi ndabyizeye hari benshi bumvishe bavuga ko Shea Silver ari we nyina wa Stage Naomi. Gusa reka nkumara amatsiko, ayo makuru yose si nk'uko Stage Naomi yakunze kubivuga mu biganiro yagiye akora bigiye bitandukanye. Mu by'ukuri Shea Silver ndetse na Stage Naomi barasa ku rwego rudasanzwe, ndetse akaba ariyo mpamvu benshi bashingiraho bavuga ko yaba ari mama w'umubyara. Twakoze iyo bwabaga kugira ngo tubashakire amakuru y'impamo ubwo twabibasezeranyije. Stage Naomi mbere yo kuza muri Shea Silver Foundation yahoze aririmba muri korali ndetse anabyina imbyino gakondo, dore ko natarazi ko ashobora kubyina nka dance za modern cyangwa se nyine imbyino zigezweho. Ibyo akaba yarabimenye nyuma yo kugera muri Shea Silver Foundation. Aha nta wundi wamufashije ni umubyeyi we wa kabiri nyine Shea Silver, dore ko benshi bakunze kuvuga ati ni umubyara, ariko kuri nyako nuko nyine atari umubyara, ahubwo ni kwa kundi y'abantu batindanye nyine basa. Uyu Shea Silver ndetse na Stage Naomi bafitanye amateka adasanzwe, dore ko ari inshuti zidasanzwe. Shea Silver Foundation ikaba yaramwagura impano yo kuririmba, ndetse avuga ko azakomeza gutera imbere ari nakateza tarenze ziwe imbere ku buryo azaba umuhanzi ndetse n'umubyinnyi uzi ku isi hose. Nanone kandi nubwo Stage Naomi warizwa muri Silver Foundation weruka gusinya nyine n'abandi bana batandukanye b'umuryango wa Shea Silver Foundation, abenshi akaba ari abana mwabonye mu ndirimbo zitandukanye
haba Jomaperi, Mama Uzagaruka ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Muri aba bana harimo abana basinye birumvikana bagifite amasezerano na Shea Silver Foundation, aha abari nko kubabika ubundi akabazamurira impano yewe hataje babandi bakidobya baza bavuga ati ndamujyanye, ugasanga ejo bundi amutesheje agaciro, impano yikarangira gutyo tukamwibagirwa. Gusa Shea Silver Foundation ni umuryango mwiza udasanzwe. Nanone kandi nitwarangiza tutababwiye ko buriya nubwo Stargate Naomi ari inshuti idasanzwe y'akadasohoka na Shea Silver, hari igihe baba barimo bakora utuntu dutandukanye ugasanga Stargate Naomi agize ubuti cyangwa se ubunebwe. Nyamara kandi inshuti ya Shea Silver adakunda abantu bagira ubuti, ari gusanga mwita Lazy Girl. Ibi ni ibintu yavuze ko biza bimurakaza kumwita Lazy Girl, birumvikana nyine Stargate Naomi biramurakaza ku rwego rudasanzwe. Ibi nabyo akaba ari ibintu wamenya ku buzima budasanzwe bw'amasengesho Naomi. Nibyo inshuti ye ni Shea Silver, si umubyeyi we, ariko ku rundi ruhande ni umubyeyi mu buryo bujyanye no kuzamura talent, ari naho benshi bakunze gushingira bavuga ko ari mama w'umubyara. None waba uri kwibaza ku buzima budasanzwe bwa Shea Silver? Ndakurarika gukora ikiganiro twakoze giheruka ku buzima budasanzwe bw'uyu mubyinnyi Shea Silver washinze umuryango w'abana bafite impano kuri ubu bakaba bamaze kugera ku bana basaga 700. Shea Silver Foundation yatangiye nk'umwana usanzwe mu buzima busanzwe, ariko none ni icyitegererezo ku rubyiruko rw'u Rwanda. Umukobwa w'imyaka 16 wiyemeje gusiga umurage mu muziki, mu mbyino no mu nzozi ze, mu gihe abandi bagitekereza ku byo bifuza kuba wari kubihindura kuri buri munsi. Kandi nk'uko Shea Silver akunze kubivuga, impano si ikwerekana gusa, niyo guhindura ubuzima. Uyu ni umugisha Stargate Naomi afite, kumurika nk'inyenyeri atari nko ku rubyiniro gusa, ahubwo no mu mitima y'abamureba, abamwumva n'abamwigiraho, kuko buri munsi abagaragaza ko inyenyeri nyayo ituruka mu mutima, si mu ijuru. This is the story of Stargate Naomi, starborn from purpose, raised by discipline and driven by dream. Naha dusoreje ikiganiro cyacu. Ni naha kandi mboneho gusaba gukanda like, subscribe, ugafungura inzogera kugira byose byiza bibera hano bitazigera bigucika. Nyita Wakanda. Ndabashimiye.